Jesse banje kubashimira ko ziba peru Rwanda aho mwirere mu cistaro kezi yose nkomeze mbifuriza amahoro n'imigisha ubyo mukora byose nk'ibisazwe ni Pilot Rwanda wa musore ngenda bageza amakuru menshi abagiye atandukanye amakuru abayibara ku myidagaduro imicyo ndetse n'andi makuru menshi abagenda avugwa mu bitangaza amakuru bitandukanye bya hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'abagezeho n'amakuru abagenda avugwa ku mbuga nkoranyambaga social media ziba zitarukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda niba utarakara subscribe bikande kugira ngo tujye dukomeza tubane gatatu kuri gatatu amakuru yose ugiye abona mu bambere ugiye bikagukana no kuri akosagira ka notification kugira ngo ridushyiraho inkuru ugiye tubona notification buruko tuyishyizeho nyine ubona amakuru mu bambere nabatindiye rero ku munsi w'ejo nibwo hamenyekanye inkuru yanditswe mu bitangaza makuru bitatukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda ivugwa kuri social media zitandukanye ndetse na hano bagezaho amavideo agiye atandukanye kubijyanye n'iyo nkuru gusa ni inkuru iteye agahinda nubwo abantu benshi bagiye babigira ibitwenge ibaze nawe rero ku munsi wawe w'ubukwe umunsi washakanyeho n'umugore wawe cyangwa n'umugabo wawe mukarara muri stade ngira ngo murabizi ko abashakanye kenshi bahita batangira ukwezi kwa buki nako niko bimeze muri iryo joro rero ni joro twavuga ko abari joro ridasanzwe ku buzima bw'uwashatse ndetse n'uwashyingiranywe ngira ngo murabizi hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no ku isi yose muri rusange ni umuco n'umunsi udasanzwe n'umunsi w'ibyishimo gusa uyu munsi nibyabaye ibyishimo icyabaye nuko aba bageni bahise bajyanwa muri stade ndetse bakaba bamaze gucibwa akayabo nk'uko biri kugenda bitangazwa ubitangaza bakuru bitandukanye byari mu gihugu cy'u Rwanda nyuma rero yuko batawe muri yombi bakarara muri stade ndetse namwe mu bayobozi baho bafatiwe twaje kumenya andi makuru akomeye cyane y'akayabo ndetse n'ibihano baciwe nyuma yuko batawe muri yombi bakaba bamaze gucibwa ibihano amande ndetse na hoteli yabacumbike ikaba yaciwe amande tugiye kwagezaho muri iyi nkuru byose murabibona ni ibintu rero biteye agahinda abantu benshi bari kugenda bigiye bitwenge bavuga ngo n'ubwa mbere mu mateka y'u Rwanda abantu bashakanye bakarara muri stade aho kurara mu rugo rwabo ni ibintu bibabaje cyane reka mbageze inkuru yose uko yakabaye abantu bagera kuri 60 bari barimo n'abageni ubwo batabwaga muri yombi ndetse n'abandi bamaze gucibwa na abantu bagera kuri 60 bari mu birori by'ubukwe bafatiwe muri hoteli ya Roprenta iherereye mu murenge wa Kimironko mu karere ka Gasabo barenze ku mabwiriza yo kwirinda coronavirus aba ukari 60 bafashwe ku mugoroba wo kuwa 4/2021 bari kwiyakirira muri iyo hoteli amakungutsiri ari nawe wari warongoye yabwitangaza makuru ko yemera ko bakoze amakosa bakarenga ku mabwiriza yo kwirinda coronavirus akaba abisabira imbabazi ati byari mu masaha ya 12 z'umugoroba twari turi gufata amafunguro nibwo badufashe ndemera amakosa angana yasabira imbabazi yavuze ko amakosa yaguyemo yamusigiye amasomo akomeye bityo ko agira inama abandi gukomeza kwirinda icyorezo cya coronavirus ndetse bubaha inama zitandukanye bagirwa Harerimana Hagasana Jean de Dieu ushinzwe imari n'ubutegetsi muri hoteli Printa yavuze ko bari basabwe gutegurira amafunguro y'abantu 50 kuko bari bizeye icyumba gisanzwe cyakira abantu 200 ariko baza gusanga ari abantu 60 yavuze kandi ko mu kubategurira ayo mafunguro batari babwiwe ko ari ubukwe bari gutegura yasabye abakora ubucuruzi bujyanye n'amahoteli kwitwararika mu kwirinda icyorezo cya coronavirus ati ubutumwa naha abakora ubucuruzi nk'ubwacu ni ukwitwararika kuba abantu babagana kuko umuntu aza kubwira ko ari ukwiyakira mu buryo busanzwe ariko bifite amayeri abyihisha inyuma cyangwa ashobora gukora ibikorwa bye runaka atitaye ko ashobora kubateza ibibazo umunyabanga nshinga bikorwa mu murenge wa Kimironko yavuze ko hoteli yakoze amakosa akomeye yo kutamenyekanisha ko hari abantu barenze 20 baraza kuhiyakirira yagize ati aha hantu nabwo bigeze batumenyesha yuko bafite ubukwe uretse ko butanemewe na nubwo bigeze batubwira yuko bafite abantu nibuze barenga 20 kuko icyo kintu nicyo twari twabasabye dukorana inama nabo
yavuze ko inzego z'abikorera basanzwe bagirana imikoranire n'inzego zibanze kandi ko babibutsa kenshi ingamba zo kwirinda coronavirus biryo ko abazajya barenga ku mabwiriza bazajya babihanirwa. Umuvugizi wa polisi y'igihugu CP Jean Bosco Kabera yasabye inzego z'abikorera kutadohoka ku mabwiriza yo kwirinda coronavirus. Ati cyambere turasaba kubahiriza amabwiriza niba duhoka, ariko rero ikigaragara nuko iyo leta idohoye kubikorera igashyiraho amabwiriza n'uburyo bakwiye gukora abantu bashaka kwishyiriraho akarusho. Nyuma yo kuganirizwa ubu bw'icyorezo basabwe kwipimisha COVID-19 ndetse bacibwa n'amande y'ibihumbi 25 kuri buri umwe. Ni ukuvuga ko abantu bagera kuri 60 dukubye n'amafaranga 25 bose hamwe kuri 60 bagomba gutanga akayabo ka miliyoni imwe n'igice n'imbambi kubye neza mu mutwe. Hoteli yo yafunzwe mu gihe kingana n'iminsi 30 inacibwa amande angana n'ibihumbi 150. Angira ngo murabyumva rero neza ko ari ibintu biteye agahinda, amarira ni yose ku bageni bafashwe ubwo bari bari kwiyakira, ndetse akaba ari ibintu byateye agahinda abanyarwanda bamenye aya makuru. Nubwo tugomba kwirinda icyorezo cya COVID-19. Ni Pilot Rwanda rero bisanzwe, komeza ubane nanjye, ukanda subscribe, like na share, ubundi tujye dukomeza tubane 5 kuri 5. Ndabashimiye cyane, Bruce Apreka, dukomeze tubagezaho ikiganiro bagiranye n'itangazamakuru. Neziya Agostini urongera ibongera kubera gafukamo. Eh, Neziya yo Agostini. Agostini. Kame. Ndi hano kubera ko banzanye hano kuri stade. Byagenze bite? Ndeye kugira icyo mvuga, ngende Amerikosa kandi ndasaba abayobozi bacu bose imbabazi, ndetse n'abaturarwanda muri rusange. Ni icyo sabira imbabazi? Bo, icyo sabira imbabazi nuko umunsi w'ejo nari mfite ubukwe, ariko turagenda tuvuye kwa pasiteri amaze gushyingira umukwe, kubera ko abantu rero n'abakuye icyangugu njya hariya muri hoteli, muri hoteli Sonetara, kubera ko bari banyemereye ko bashobora kunyakirira abantu 30. Ubwo rero mpageze, ariko sinagiye menya aho abandi bantu bagiye baturuka nabo bakaza, kugeza igihe rero ubuyobozi buhadusanze. Abayobozi bahadusanze nibwo badufashe batuzana hano kuri stade. Ariko njyewe nkabasaba rero abanyarwanda bose imbabazi na Leta y'u Rwanda, n'abanyarwanda bose, nkaba iri kosa naguyemo ntazaryongera. Ese ubwo ikosa wakoze wowe usabira imbabazi urumva ari iri? Ni uburyo uko njyeje hoteli kugurira abantu mwari mwazanye, ni irihe? Ikosa nakoze ariko ndigwishijwemo n'abariya banyiri hoteli ni uko bambwiye ko ushobora kuzana abantu 30 bakabakira. Iryo rero numva ariryo kosa naguyemo, ariko cyane uri kumva ko n'abanyiri hoteli nabo iyo baza kusobanura ati ntabwo bishoboka, mba narahise nitahira. Nonese nafashwe muri abantu bangahe? Ntabwo nabashije kubara, ariko abayobozi bacu polisi y'urwego rw'igihugu yabafashe, ari kuvuga ngo ni 39. None se ni wowe wari warongoye n'umwana wawe, bimeze bite?
baba n'umwana wanje ni bari warongoye ariko bari bahise banayitahira batashyiko utarangiye se oya na ubwo bari bwarangiye uko bavuye kwa pasiteri gushyingirwa bo bahita bagenda natwe twa tugiye kugira ngo dufate amafunguro none twe bidite tunataha se ubugishije kuri ntare se tunataha Ninja twabashije kugera hariya icyo twasanze ni uko amasahani yari yuzuye ibiryo bigaragara ko mwari mwatembeye mugiye gufungura ariko ntabwo byabashije kugenda neza byari bimeze gute kwiyakira ko twari tumaze nyine kwarura ibyo kurya turi ku meza turi kurya ngo twumva nyine ikibazo kiravutse mu bikeba umusaviteza acigisha abageni Aya na rwose ngende abageni ntabwo bari bahari ese bwari ubukwe butarimo nta bageni bari bahari bo bari bayitahiye gato nayo twabonye hariya mwari mumaze kwikata ese kuri iryo bya rumbi bimeze gute ukato yari hari cyo sinabihakana yari hari twari twanayijya kubera ko ubwo bibazo byabaye n'ibyo kujya twese twari twabishyize ku meza byawe mutaragatagata kandi nabwo n'abageni bahari oya kato abageni ko bari bahari mukabaterekesha ko dufite amakuru ko umuntu aterekesheje kandi baba baterekesheje ari hano uretse kubeshya abaturarwanda rwose rwose abageni bo ntabwo bari bahagiye kare ariko gatari muze gato mwari kwifata kwikatwa n'abageni nimwe mwari kwikata kato buriya bariya abantu bayizanye nibo babibasobanurira nange ninjiye sanga kato iri aho ngahorwose numva arenze bisobanuro ariko ndasaba imbabazi abanyarwanda n'abanyarwandakazi bose bigusigiye isomo ki rero isomo bisigiye ni uko iri kosa nyine naguyemo ntazaryongera rwose sinzaryongera kandi nasaba n'abanyarwanda bose bari kutureba ko ibintu byo kwiyakira nabira byo kuvuga ngo mu mahoteli ngo barabyemeye nababwira ko bose batagomba kwirirwa babikora ese urumva impamvu babibuza urayiha agaciro ndayiha agaciro babafashe urimo urayumva ndayumva rwose kuko iki cyorezo cya kovide gihangayikishije twese kiraduhangayikishije ariko buriya hari ukuntu umuntu yibeshye nyine basi akajya kwiretura nyine abona ikintu cyabaye ari nabyo sabira imbabazi polisi yamenye gute ibyaberaga hano ko ufite kurenga ku ni amakuru twahawe n'abaturage hanyuma polisi yitiza dufatanyije n'inzego z'ibanze dusanga mu by'ukuri koko ibirimo kubera hano ni ubukwe kandi bunyuranyije n'amabwiriza yo kwirinda COVID-19 kwa kabiri cy'umweru gishize cyangwa turimo gusoza twabivuze neza ko hari ibigaragara ko abantu bakora ubukwe cyangwa se amakwe bitangira ari ubukwe bigasoza ari ibirori ndetse tunavuga yuko bigaragara ko uko mu minsi iri imbere ntibikomeza gutyo abageni bashobora kuzisanga basoreza ubukwe muri stade nabyo twarabivuze ibyo byose twarebaga ibintu birimo kuba kandi tuba tuburira n'abantu bategura ibikorwa bitandukanye ko mu by'ukuri bagomba kubireka murabona rero hano uko byagenze ariko hari ikintu kigaragara abantu bose dufata tumaze iminsi dufata basaba imbabazi ariko imbabazi basaba ngira ngo ntabwo ziba zivuye ku mutima mu by'ukuri kubera ko kwibeshya ko kubeshya ko wibeshye ntabwo ari byo uti kubeshya ko wibeshye ni gute kubeshya ko wibeshye ni uko abantu bakwandikira cyangwa se bakaza bakakugeraho nk'ahangaha bakakubwira bati turashaka kuzakira abantu 60 ukabyemera inzego zahagera ariko ntabwo twari tuzi ukora ubukwe murabizi neza ko n'inama y'imbona nkubone irengeje abantu 20 bose bipimisha kovide tubariza niba abantu bose bari bafite seritifika kuko bari bagiye kwakira abantu 60
mbona nkubone barahunga bose bahuriye ahantu hamwe icyakabiri mu rugendo cyangwa se mu buryo bwo gutunganya ibyo birori cyangwa se nibyo bikorwa bibera aho ngaho inzego zakira abo bantu cyangwa se ikigo cyakira abo bantu gikwiye kuba kibona uburyo abantu barimo gutegura ibikorwa byabo abantu baraje bateye intebe z'abantu 60 bashizeho high table bashizeho za gato bazanye impano z'ubukwe hanyuma polisi ibafashe umuntu akavuga ati twibeshye ntabwo rero umuntu abayibeshye aho ngaho ntekereza ko utavuga ko wibeshye ari uko polisi igufatiye umukosa n'inzego zibishinzwe oya aho ngaho niho dukwiye kugaragaza neza cyane abantu bakwiye kumva yuko bakurikirana ibikorwa byose biberaho bari serivisi zose batanga cyangwa se abantu bakira bikajyana n'amabwiriza yo kwirinda kino cyorezo nta n'ikindi kibazo gihari turagira ngo tuvuge yuko mu byukuri turabizi birakomeye ariko nanone n'iki cyorezo gikomeye kurusha ibindi byose kuko cyangwa ngo uzakoresha cyangwa ejo bundi no kuzaburi muzima turakangurira abaturarwanda twongere tubisubiremo yuko rwose tutazarambirwa kandi hari n'abaturage bashyira mu gaciro baduha amakuru aho ibikorwa bitandukanye birenga ku mabwiriza bizajya byumvikana polisi zagihita hagera n'inzego dukorana ibwo rero ibindi bijyanye n'ibihano n'ibyemezo bifatwa ngira ngo muvuganye na DEA bakarere byumvikane yuko abo bantu bose bazakurikiranwa cyangwa se bagahanwa ku buryo bujyanye n'amabwiriza ariko cyane amategeko icyambere ni uko nkuko yarabibarije hafashe abantu 43 muri 63 bari bateganyije kwiyakira hano bababwiye ko abandi banyuze mu cyanzu bakagenda bagacika mbere bamenye ko polisi bimenye icya kabiri mwari muvuze ikigaragara nuko kuko igihugu cyose mu gihugu cyose abantu baragenda imodoka ziragenda zitwara abantu muri rusange abantu baravanga bakajya mu mujyi wa Kigali bakajya mu ntara hirya no hino biragaragara nyine ko bigoye ariko ni nayo mpamvu n'ubu tubyerekana bamenye yuko wava Rusizi wava Nyamasheke wava Nyagatare ukava Kirehe ukava Huye cyangwa se ukava Gicumbi cyangwa ukava Rubavu ukaza mu mujyi wa Kigali uje mu birori umenye ko uza mu birori byemewe n'amategeko bijyanye n'amabwiriza yo kubahiriza COVID-19 nta kwibeshya ngo kubera yuko abantu bagenda amasaha yigijwe imbere ya curfew ngo uvuge uti oya ariko ugende yiyongerera handi yanjye kandi icyo kigiye kuba kigaragara namwe murabibona muri buka igihe ubukwe butariho butari bwemewe none ubukwe buremewe bavuze abantu 20 ariko ukiyongereho 40 n'abandi twagiye tubivuga yuko bigaragara ko ariko bigenda turagira ngo rero tubabwire yuko icyo wakora icyo cyose cyemewe nta kwiyongereraho ibyawe bigomba kuba bijyanye n'amabwiriza uko ateganya nta kurengaho ushobora kugabanyaho kugira ngo wirinde nawe uramutse wumva yuko nyine ari ngombwa ariko nta kurenzaho nicyo tubwira abaturarwanda murakoze mumaze iminsi muri ibi bikorwa byo kubyubugenzuzi by'umwihariko muri iki cyumweru nk'uko wabikomojeho iki cyumweru mwavuga ko ku ruhande rw'abashinzwe kugenzura ibibazo bya amabwiriza ni iyihe shusho bibasigiye niba hari ni businesses muzi zafunzwe wenda nk'imibare mwagiranye mutubwiremo ahantu hafunzwe ni henshi hari hasanzwe hafunzwe n'ahagiye hafungwa muri iki cyumweru ariko icyo ishusho dufite ni iyihe ni uko iyo ingamba zorohejwe gato bijyanye no kugira ngo bafungure serivisi zimwe na zimwe bijyanye n'amabwiriza n'ibyemezo biba byafashwe abantu birengerezaho bagashaka kugira ngo barengere nicyo kigaragara aho kugira ngo bihame muri bya bintu byo kugira ngo birinde cyane ni nayo mpamvu noneho tubabwira yuko bakwiye kutadohoka turagira ngo dusabe abanyarwanda bose yuko nta kuduhoka rwose birinde kino cyorezo kiracyahari bumve yuko ari inshingano zabo bumve ko ari inshingano za buri munyarwanda ariko noneho banamenye yuko aho bidashobotse aho batabishoboye yuko tuzabibashoboza kandi tuzabigenzura ababirenga ku mabwiriza bakabifatirwamo murakoze.